Bamwita Sintex. Sintex Karapashi Boy wa Tex. Abenshi bavuga ko ari umuvandimwe we Arthur Nkusi, ariko ntabwo mwibeshye, niko bimeze, niko bimeze, eh? Sintex ubu tuvugana ari kwizihiza isabukuru ye y'imyaka 27, 27 y'amavuko. Sintex ari gutegura indirimbo. Iyo ndirimbo amaze igihe kinini ayitegura. Abakunzi biwe rwose, kuko nimba mwarakunze yu ya Sintex, mugakunda Quartier, ninjye chef de quartier, n'izindi ndirimbo ze zitandukanye, hari indi noneho ari gutegura ashaka no kuzaririmba uyu mwaka urangiye, mu kirori cyo kwizihiza umwaka wa 2024. Muri icyo kirori kuri Bonani, Sintex rwose nibwo ari kuvuga ko azayishyira hanze. Abakunzi be rwose nababwira kuba hafi cyane, kuko mbere y'uko ayisohora tuzabanza tunagirane ikiganiro, tuzabanza tugirane ikiganiro. Wowe icyo nagusaba ni ugukora subscribe kuri iyi channel, kuko n'ubundi ni nayo izajya inyuraho amakuru yose yiwe. Wowe nimba uri umukunzi wa Sintex, cyangwa se nimba uri umufana cyangwa ukunda indirimbo ze, cyangwa ushaka no kuzajya ukurikirana n'andi makuru y'ibyamamare cyangwa abahanzi, wowe kora subscribe, kora subscribe kuri iyi channel, ibindi uzabimbaze, unyandikiye muri comment umbwire uti bimeze gutya, sibyo? Ntuhereke akantu nikorera rwose.